겠네예구루좌눈가웨라예수나심은슈트유무사라바ndagira ngo nyemerere uyu munsi tuganire ku isezerano rireba abantu bose ku buryo nta n'umwe itareba abari mu mwijima icuraburindi wabamurikishirije umucyo abari bagoswe ingorani bigeragezo ubasukira ku mukaba wera isezerano dusanga muri Yoweli reka tuhasome hari abajya bavuga ati nge nta sezerano ngira ariko uva ngiri nari kuboneye nzi ko ne wari uzi ko rihari ariko reka ngufashe dusome ibyaryo mu bice bitatu murongo wa 13 mbabarire mu bice bitatu murongo wa mbere haravuga ngo Uhoraho aravuga ati hanyuma y'ibyo nzasuka umwuka wanjye no gusuka ndagira ngo nkubwire ko Imana yasutse umwuka niba utagira umwuka wera ntago ari ikibazo cy'ubuke bwawo ni ikibazo cyawe nuko ikibazo cya Imana usuka igishwa Yesu bigeze aba Yohana bigeze babaza Yesu bati kuki abishwe batiriza ubusa sarababwira ngo ntawafata umutobe mwiza ngo awushyire mu kabindi kaminitse cyangwa se ngafate ikiremo gishya gitere ku mwenda wacitse yema avuga ko uwo mutobe yavugaga ibintu byo mu mwuka bifite aho bijya abantu rero kubera ko tuba mu buzima bw'amanyanga ubundi mumbabarire ndijambo njye wukomeretsa ubuzima bwacu kubera imibereho twakuriyemo n'amateka usanga umuntu hari ibyo yagiye ageraho anyuze mu nzira itariyo abitse ibintu by'ibihimbano ibintu byo kubeshya noneho rero yajya mu by'Imana akavuga ati nabyo nzagenda bingereho mbyibye mbiriganije ariko Yesu yaravuze ngo ntawafata ngo umutobe mushya ngo awusuke ngo umukibindi cyamenetse ikibindi ni imitima yacu niba ushaka kwimana gusukaho uyu mutobe uva mu ijuru tunganya yuwushyira ntabwo indege igipfa kugwa ahantu hose bonye indege igwa ahantu hatunganyije indege igwa ku kibuga kingana n'ubushobozi bwayo ni ukuvuga ngo hari utudege duto tugwa ku bibuga bito ariko indege nizwa ku bibuga binini nuvuga rero ngo uko murakinguriye Imana akayantu hanini nikibika muri ubu butunzi bwinshi yaranditse Yoweli aravuga rero ngo Uwiteka aravuze ngo hanyuma y'ibyo nzasuka umwuka wanjye ku bantu bose ngenemo nca akaruhuko ku ijambo gusuka ngo abahungu n'abakobwa banyu bazahanura ubwo niho n'urubyiruko abasaza bo muri mwe bazabonekerwa mu nzozi urumva ko nta muntu usigaye abasore banyu nabo bazagira iyerekwa ni ukuvuga ngo icyo gihe ni ukuvuga ngo nta muntu umusigara icyo gihe nzasuka umwuka wanjye ku bagaragu banjye no ku baja banjye ni ukuvuga ko umwuka w'Imana nta muntu uri exonere nta muntu n'umwe wemerewe kuba atafite izi mbaraga kankubwire rero twabonye ko bigeze kuri Yesu akubatiza umubatizo isi itakubatiza umubatizo wo mu isi ni yayindi mibatizo mwabatijwemo yo mu madini mwanyuzemo kugira ngo babandike akenshi umubatizo mu mazi menshi cyangwa ababatizwa imibatizo yindi y'amazi umubatizo Yesu yavuze w'amazi menshi ubundi wagombye kubatizwa n'umuntu wamaze kwakira Yesu wamaze guhinduka icyari mu gishya ariko nyine kubera impamvu nyinshi zo mu isi hari abantu batizwa batanashyitse batanakijijwe kubera impamvu zituma bashaka kubatizwa ariko umubatizo w'umwuka wera ni ijuru yubatizamo ni ryo gutangira ubuhamya ndagira nkubwire rero ngo mu by'ukuri y'umuntu atabatswe umwuka wera ntiwuzure umwuka wera nta muyobore aba ari mu mwenda wo kubigira ndagira ngo ugire experience yo kugira umwuka wera mu buzima bwawe kubera ko ni isezerano ridakuka ni isezerano ry'abana ry'abakuru ry'abasaza nta n'umwe usigara ntusigara utahabura isezerano Imana igufashe nkwibutse ko umwuka wera ari we uzazamura itorero
mwibutse nk'umwuka wera nusoma mu itangiriro ibice 26 uzahasanga Aburahamu yatumye umugaragu we kujya gusaba gusabira Isaka umugeni ni nako umwuka wera ari ino mu isi kugira ngo atunganye umugeni azamuhuze na Kristo kubaho rujya mu ijuru ibyo by'umwuka utashaka kubyumva ngiye sinkubwira ibyo ubahanuzi n'amayerekwa n'abandi wabonye babyangiza arababyangije ariko sibonye kuvuga ngiye ni muvuga abantu bazima kuko barahari ariko abantu bazima bose uzabona muri bibiliya bose nabo uzabona bazima bafite umwuka w'Imana muri bo Simiyoni muri bibiliya ngo umwuka w'Imana yabaga muri we ngo Simiyoni muri bibiliya umwuka w'Imana ngo yabaga muri we Imana igufashe kugirira neza isezerano umenye kari ryawe umwuka w'Imana wari muri Simiyoni byarantangaje n'urumwanya wo gusoma uzasanga umwuka w'Imana yabaga muri Simiyoni amubamo ku buryo yabaga ari afite ibyiringiro bizima ku buryo na Yesu yaraje arabimenya uyu mwuka w'Imana ari muri twebwe rero turabimenya kandi niyo mpamvu tudasaza ngo dusaze kabiri turabimenya mwuka w'Imana aba muri twebwe tukabimenya yaravuze Pawulo hituma tudacogora n'ubwo umuntu wacu w'inyuma asaza umuntu w'imbere aba mushya kubije nuko bukeye aba mushya gute ya nuko umwuka w'Imana abizamo umwuka w'Imana aza mu mutima akakugira mushya uze ko Zaburi 94 ivuga ngo hari umuntu ugufitemo imbaraga hari umuntu ufite mu mitima inzira y'igisiyoni yanyuze mu gikombe kitwa baka nk'ikituye gucamo agendura nk'amasoko imvura yo mwijuka cyandeka imigisha bagenda bagwiza imbaraga n'ukuri umwuka wacu umwuka wera agenda abana natwe atwigiza imbere aho duhura na Kristo umwuka ari muri Eliya wagenda kumwegeza aho aza guhagurukira gutegera indege ntabwo indege itagera mu rugo nta muntu ugira ikibuga cy'indege mu rugo buri wese agira ahantu indege ayisanga niko n'umwuka w'Imana tujyana akaduhuza no gutaha umwuka w'Imana niwe wazamura itorero niwe wazamuye abo mu itorero rya mbere kandi umwuka w'Imana burya ni umwuka w'isezerano umwuka wo kuza kwa Yesu Imana igufashe rero nawe we kujyubaho aya makuru utayazi isezerano ryaho gucika nawe ugire experience y'umwuka wera Imana iguha umugisha Imana igukomeze umwuka wera ndakunyote ganze murinje unyigishe umindure unyiyoborere weguri byanjye byose ngenzu kushaka ukawera twibanire ukawera ndakunyote ganze murinje unyigishe umindure unyiyoborere weguri byanjye byose ngenzu kushaka ukawera Shuti iruti zindi zomisi imaneko acumiza abanzi bazaterana bagambiriye kukugirira nabi ukawera guhe amakuru umindure unyiyoborere weguri njanje dose genzu kushaka ukawera twibanire ukawera ndakunyotewe wiruganze muri
se umindure unyiyobore weguri njanje dose ungezu kushaka mukawera twibanire mukawera Kawe